Turabasuje kandi tubaye ikaze kuri mwe mwese mudema twereka ko mudukurikiye. Iki akaba Kigali News nk'ibisanzwe akaba isoko y'amakuru yize hano mu Rwanda. Niba utarakora subscribe wonje mu muryango wa Kigali News mu wacikanwe cyane ariko kubikora si kera dore ko nta n'icyo bisaba cyangwa se ikindi kigusi ahubwo ari ukureba munsi ya kino kiganiro mu ijambo ritukura handitse ijambo subscribe ukaba warikandaho haza n'akazogero kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzahura nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubategurira buri munsi. Amakuru yacu uyu munsi twaba tugiye kwibanda mu mujyi wa Kigali aho mu mujyi wa Kigali umugabo n'umugore basanzwe mu nzu barapfuye bamaze igihe barapfiriye muri iyi nzu ariko bikaba bitari byakamenyekana. Ushaka kuba uti se ibi byaba byarabaye ryari, mbese byaba byamenyekanye bite, ese aba baba barazize iki, mbese niki abaturage cyangwa se inzego z'ubuyobozi zaba zitangaza kuri iki kibazo cyangwa se kuri abantu bapfiriye mu nzu ntihimenyekane. Ibi byose kabyo tugiye kuza tubarambura amakuru yacu uyu munsi nyuma yo gufata akaruhuko gatoya. Nongeye kuguha ikaze udahima utwereka ko udukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News. Turagusaba ko wadutera inkunga ukaba wareba munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe ukaba warikandaho haza n'akazogero kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzahura nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubategurira umunsi ku munsi. Niba warakoze subscribe uri umuntu w'umugabo cyane turabigushimiye, ndetse nawe wahisemo kujya udukurikira utarakoze subscribe nabyo turabigushimiye uri umuntu w'agaciro kuri twe. Turagusaba ko wajya usangiza ibiganiro cyangwa se ukaba waduha igitekerezo ku makuru ndetse n'ibiganiro tugenda tubategurira kugira ngo n'abatazi cyangwa n'abataramenya Kigali News nk'isoko y'amakuru yizewe babe babasha kuyimenya maze nabo bajye bakurikira Kigali News bajye bibonera amakuru yizewe kandi agezweho mu Rwanda. Amakuru yacu uyu munsi twaba tugiye kwibanda mu mujyi wa Kigali aho muri uyu mujyi wa Kigali habonetse abantu babiri bapfiriye mu nzu yabo bwite bari basanzwe babamo. Aho muri uyu mujyi wa Kigali hasanzwe abantu babiri mu nzu bapfuye kandi hakaba hari hashize igihe kinini. Ibi bikaba byumvikanye mu mujyi wa Kigali ahangaha akaba ari mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya ahangaha akaba ari mu kagari ka Gasharu. Ibi bikaba byamenyekanye kuri uyu wa kabiri ukwakira 2023 aho umugabo n'umugore bari basanzwe babana baje gusangwa mu nzu yabo bwite barapfuye kandi bigaragara ko bari bamaze igihe barapfuye. Ibi kugira ngo bimenyekane bikaba byarabonywe na bamwe mu baturage banyuraga ahangaha kuri uru rugo kuko hari hashize iminsi babona uru rugo hakinze ndetse nta n'inyoni itamba hafi ahangaha. Kuri uyu wa kabiri ukwakira nibwo bamwe mu baturage banyuze ahangaha maze babona amasazi ndetse bumva n'umunuko utunguka muri uru rugo cyangwa se uturuka muri uru rugo maze bibaza icyabaye birabayobera. Abaturage bakaba barabonye amasazi ari ku nzugi ndetse no ku madirishya maze bahita bitabaza bagenzi babo maze bahamagara n'inzego z'ibanze kugira ngo baze kureba icyaba cyabaye ahangaha. Bakaba baraje bagakingura kuko hari hakingiye imbere byabasabye ko bakwica urugi maze bagezemo bakubitwa n'inkuba kuko babonye umugabo n'umugore bose bapfuye kandi bose barambaraye aho ngaho muri iyo nzu. Bikaba byaragaragaraga ko aba bombi bapfuye ndetse hakaba hashize iminsi bapfuye kuko imirambo yabo yari yatangiye kubora. Ibi byumvikanye ahangaha bikaba byakuye benshi mu mitima ndetse benshi bakagira agahinda kubera inkuru y'incamugongo yumvikanye ahangaha Ikinyinya y'umugabo n'umugore basanzwe barapfuye kandi bapfiriye mu nzu yabo bari bakingiyemo imbere. Gusa bamwe mu baturage bakaba bavuga ko aba bashobora kuba bari umwe yariyahuye ndetse akaba yariyahuye amaze kwica undi, ariko ibi byose akaba ari ibivugwa cyangwa se ari bikekwa n'abaturage kuko basanze hakingiyemo imbere. Abandi baturage bakaba bavuga ko abangaba bashobora kuba barishwe maze bakarekerwa muri inzu yabo maze uwabishe akaba
yarakinze maze akigendera akabari uyu munsi byaje kumenyekana kuri uyu wa kabiri ukwakira 2023 aho abangaba basanzwe barapfuye ndetse kuri ubu ngubu bakaba bataramenyekana icyaba cyarabishe gusa abaturage bafatanyije n'inzego z'ibanze ndetse na polisi bakaba bafashe iyi mirambo y'uyu mugabo n'umugore bayijyana ku bitaro kugira ngo ikorerwe isuzumwa habe hamenyekana icyaba cyarahitanye ubuzima bwabo ibi akaba ari birimo kuvugwa ahangaha ndetse iyi nkuru ikaba yakuye imitima benshi maze bagatangira kwibaza niba koko ibi bintu bikibaho ko abantu bapfira mu nzu hagashira iminsi myinshi cyane kugeza naho imirambo yabo yabora cyangwa se yakwangirika abantu batarayimenya amwe mu baturage bakaba bavuze ko uru rugo ubusanzwe rutagendwagamo n'abantu benshi kubera ko ubusanzwe bari batuye hano vuba gusa bakaba bavuga ko abangaba n'ubusanzwe bafitanye amakimbirane maze hakaba hakekwa ko umwe yaba ashobora kuba yarishe undi maze nawe akaba yarahise ahitamo kwiyambura ubuzima akiyahura kuri ubu ngubu ibi bikaba ari ibivugwa n'abaturage ariko RIB ndetse na polisi akaba nta kintu bari batangaza twagerageje kuvugisha umuyobozi w'umurenge wa Kinyinya ariko ntitwabasha kumufatisha icyakora twavugishije umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gasharu aho yadutangarije ko ushyira umuryango uwo warubanye neza ariyo makuru afite Gitifu w'akagari ka Gasharu akaba yitwa Mukantwari Sandrine akaba yatangaje ko uyu muryango warubanye neza ndetse nta makimbirane yarangwagamo ndetse kuri ubu ngubu bari kwibaza icyaba cyarahitanye ubuzima bw'abantu nabo kikabayobera gusa avuga ko imirambo yagiye gusuzumwa kikaba kizamenyekana vuba ndetse akaba hazamenyekana ukuri kuri iyi mirambo cyangwa se aba bantu bishwe ibi akavuga ko bibabaje cyane ndetse akavuga ko ibi byakwiye kuba isomo niba koko abangaba yaba ari umwe wishe undi ndetse n'abagahitamo kuba yakwiyambura ubuzima akavuga ko bitagakwiye kuba bicyumvikana mu gihugu cy'u Rwanda kuko amakimbirane ari ikintu kibi cyane gisenya umuryango nyarwanda ndetse kikadindiza n'iterambere ry'igihugu gusa avuga ko byose bizamenyekana ubwo hazaba habonetse ibisubizo byo kwa muganga ubwo imirambo isaba igiye gushyingurwa hakaba hazamenyekana ikintu cyaba cyarahitanye aba bantu babiri umugabo n'umugore abo miryango y'abangaba nta n'umwe wigeze agira icyo adutangariza kubera agahinda ndetse n'umubabaro bari bafite gusa abaturage bavuga ko ibi ari amahano ndetse ari amahirirwa yabereye ahangaha ndetse akavuga ko aya mahano yagwiririye ahangaha Ikinyinya atarasanzwe kuko ibi ari ubwa mbere byabera ahangaha amakuru yacu uyu munsi tukaba ari ahangaha tuyasoreje tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza iyi ya Kigali News mukomeje gukurikira.